Uwo mupfumu ndamwizeye bihagije. Iyo agukubise umuti noneho ukawukubita ku gitenge, umugabo agukurikira butanu. Nawe usore ntarumikwa, ndetseraga umupira, nta muntu wajyaga uwugaruka. Ukancumbikira, ubu ngiye gucumbikisha kandi koko nari nabihaye. Ubu se ko wari unsiganye umwana, uyu mwana wabonaga azatungwa n'amabuye? Nta mata wansigiye, nta n'ikindi kintu, nta no kuvuga ngo uransigira imbuto ngo warangiza ngo uravuga ngo naragurishije. Ahubwo se mama, wowe uri kubona iyo ataba ari ukugojya amahubwo umuntu arakubwira ngo gurisha. Kugurisha se ubwo urumva kugurisha se ni ibiki? Kuki twamubwiye se ngo tumuhe amafaranga ayongera ayo afite ajya kugura akabyanga? Aha ndumiwe. Ubwo se nazaba yaritwaye nabi nzarume gihe. Ariko twibukirane, ubundi nyibutsa neza, nigeze kukwemerera udufaranga ko kugira ngo uzagaruze iriya sambu yawe. Ubundi ayo mafaranga naba narayaguhaye, byagenze bite? Uzi ko duherukana cya gihe umbwira ngo ugiye kumpa udufaranga ngiye kugaruza ya sambu yanjye, nta kindi gihe twongeye kuvugana. Urakoze muze, uri umubyeyi mwiza. Rwose. Aho ubundi ariko muze, hari umukobwa wajya gunsura kuri gereza, uwamunyereka numva ngo yagiye hanze muri ibyo bihugu byo hanze, uwamunyereka. Naho ubundi hogoza ha, ndacyamufitiye amakenga. Ibyo kuzana umugore, uzazana uwo ushaka. Urabona iki cyuzi kiri ku isoko, kijya gutezwa cyamunara. Ndagira ngo rero uracyari umusore, uracyafite amaraso mashyashya, reka tukigure. Tugeze kukigura tugifatanye, niba nta n'igishoro ufite urazamo n'ubundi umwana wanjye uzaba uyishyurana nyuma. Kugaburira amafi ugeze n'ubundi uyagaburire, turebe uburyo twafatanye tuzamura iterambere ryacu. None se urabona uzajya muri iriya nzu n'ubundi nzahora kuremerera udafite aho kuba? Ni ibyo ngibyo nakuzaniye aha ngaha rwose ngo tuvugeho dutere imbere natwe. Urakoze muze rwose pe. Ibyo kukirinda, ibyo kuzigaburira, ibyo kugira gute, uzabimarire. Nanjye rwose ntabwo nzigira nkurushya na gato, nzabirinda, nzagabura amafi muze rwose, ewe. Reka tujye gutamira akajumba. Imishinga yose yanjye yaradindiye. Umushinga ni gukora mu kwa mbere, none bigeze mu kwa munani. Aka ni agahinda. Ubundi se ubu nabaga hehe? Yego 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 yego. Ese ko ndikumva uri kwivugisha, byagenze bite? Kwivugisha se gukora agahomamunwa? Ibyo bintu byose byaradindiye, aya matariki uzi wagira ngo ntabwo nabaga ino. Gute se? Gusa ubundi ubu nakoraga iki ko nta n'ikintu na kimwe mbona kigeze gikorwa? Imishinga yose nanditse nta n'umwe nigeze nkoramo. Ese ubwo ngubwo niba utarayikoze koko uri kumva ibyo wabindenganyiriza? Ahubwo umva icyari kinzanye. Uri kubona uno muka wacu uba hano ndetse n'umukobwa we, kandi ari we wacu. Hari agatekerezo nari natekereje kuko twashaka amafaranga tukagaruza iriya sambu yabo, bagasubira mu isambu yabo. Uri kubona kuko kuba bari hano nabyo abaturanyi baba batugaya cyane. Bose nawe urabibona yuko batugayara. Ntabibona se? Ibyo ngibyo njye nabibonye kera, ariko nuko ibibazo hano mu rugo no kugenda bigwira, urakumva kugurisha amasambu mu buryo utamenya. Ariko se ko nzi yuko nawe ujya witera hejuru urwanya uriya mukwe, ubu waguha amafaranga wabyemera, cyangwa akagenda akayaguza mu matsinda, akaguza ku mabanke, umuntu akabishingira, wenda ko twebwe tutabona ko twabigenze ko twashatse cyane kera? Rwose erega narahindutse. Nta mahoro. Niba ari uko bimeze, ukabyemera, ntabwo nigeze kubabona mu minsi yashize, nkabona nta kintu mukitayeho. Ngibyo nabibonye kare, byaranambabaje. Ubwo rero ibintu byose ni abantu, niba ubyumva turi kubyumvikanaho, umuntu yabashakira n'akantu. Njye nta kintu gifite, niba washakira amabati abiri bakaba bagiye kubamo, none umuntu akabafashiriza hanze. N'ubu ni ukura ko umuntu abigenza kugira ngo babe bari hano. Nta kibazo rwose. rwose. Ubwo reka mbe ngiye gushaka ibyo guteka, ni ibyo ngibyo nagira ngo nkugezeho. Ngira vuba wenda ibintu bizajya bica mu murongo, ariko rero hari ibyo ntirimo kumva neza, bizajya biza buhoro umuntu paka amenye ibi byose byagiye bidendera aho bigenda bituruka. Ibiki se kandi utari kumva neza? Nyine genda uteke, ihute ihute, zirameze nabi n'ubundi. Jya nibuka kera turi mu bitaramo. Inkuru nyinshi zingeraho zinca intege, ese nibyo? Waki? Si ukuntu uzi kuririmba neza neza, wapfubyemo umuhanzi, si ukuntu wapfubyemo umuhanzi. Tuza kusigaye ukonje cyane ni ukubera iki? None uragira ngo ngire nte? Si wagiye ushyuha koko? Iki wese urabona ndi ku muriro. Ntabwo mbona yandika. Hasi ubu ubona ubuzima buzagenda gutura, urabona mwana tuzamurira gutya harya bigashoboka? Byose si wowe. Si byose njye, nta nubwo ushobora no guhinduka ngo ube umuntu mwiza. Nahinduka gute se kandi ari wowe watumye mba nyine mubi? Ariko ibyo ntushaka byibagirwa kuko n'ubundi. Ubu se ko ndi kwa data bukwe biranshimishije. Kwa data Ngo ndakonje. Aha ngaha tugomba kuhava tugahemuka tukajya gutura mu yacu nzu. Waguze hehe se tugiye kujya kubada? Umva, icyambere cyo dufite ubwenge, turatekereza. Ubwenge ni igishoro kizaba mu mutwe, kuko n'ubundi tuzakora duhinge, tuzeza, tugurishe, ubundi tubone amafaranga. Ca, amafaranga ubwo wenda wagurishije mu mirima yanjye uracyafite? Nagurishije mu mirima se ubu ngubu urumva yaba agihari koko? Inzu yanjye uragurisha byose, ubwo uracyayafite? Ibyo byari indirimbo ya kera, byo tubyibagirwe, ubu reka tujyane n'iby'ubu. Iby'ubu ni agahinda gusa. Urabona ahantu ndi ni kwa data bukwe, ndi kwibaza cyakora ndaza kuzakubisa no kukubona bintera ikibazo. Nabigutera ikibazo nonse ko uzajyana nande? Umva, umenye ko aho uzajya hose dufitanye igihango uyu mwana, aho uzajya hose n'ubundi uzamenye ko ndi umugore wawe, twarasezeranye, warabiraho imbere y'Imana. Icyo nzi cyo ni uko baca umugani ngo akiziritse ku muhoro gasiga kawuvuna. Nzi ko bivuze ukuri koko koko gasiga kawuciye, ariko se hogo mbabarira umbwiza ukuri, iyi myenda nambaye, uyu mupira n'izi nkweto ko ntabyo nagiraga byavuye he? Uyu mwenda wambaye njye wawukugurira nyine, nabikoze nka surprise. Wawuguze ryari? Umva. Nawambaye ryari se ahubwo? None se nimugoroba nijoro ubwo ntiwarayambaye? Njyewe nkwiyambitse? Nanjye wayikwambitse. Ese nta no kunshimira, ahubwo urimo urazunguza umutwe. Uragira ngo nkushimire nte? Byibuze unamuhobere. Kanigendere. Ndakumira, abagabo baragwira. Ariko se ubu nk'uyu nguyu harya ubu nguyu bazahinduka gute? Ha, nzambarirwe. Urabona ibintu twakoze buriya ari byaha. Wa mukobwa wawe, nsigaye nicuza icyatumye mbikora. Sha nanjye nkibura pe. Cyane cyane ndareba nkabona papa, umva, ureba ukuntu asigaye ari umuntu mwiza. Ariko kuva aho twabavurije, reba n'inka barazisazuye, bazanye iz'umukamo aho twabavurije. Umuntu wakongera kumbwira ibintu byo kuroga, mana nyagasani. Mama, byihorere, ahubwo wagira ngo sinzi satani yari yagutera kugira ngo nyoshe kugira ngo tujye kuri uriya mupfumu. Sha byihorere, winshyira mu kibazo njyenyine, kuko nawe niwe wangiriye inama. Ahubwo twese tureka kwitana ba mwana. Wabonye ukuntu Jean nawe asigaye ari umukozi hano mu rugo, byose asigaye abishyira ku murongo. Nsigaye mbona ibintu byose nyine byarasubiye uko mbere byari bimeze, kuba n'inka zaragarutse mu kiraro nta kibazo. Ahubwo se abonye nabyo bya bitoki byose ko byagize inkingi byose? Umva, ibintu byari byapfuye hano mu rugo, ariko urugo rurimo umugabo buriya nawe wabonye ko ruba rurimo urugo rw'umugabo aba ari urw'umugabo, n'urw'umugore aba ari urw'umugore pe. Ahubwo mama, naba nawe wowe mugabo, erega wowe muba muri kumwe nubwo ari papa nawe se ubu njyewe wanjye wumva nsaba Imana kugira ngo azongere ankunde rwose, njyewe nsigaye nanamukunda. Aha rero uransekeje. Ese ubundi mwakunda ndeba usetse nanjye ngaseka, ubundi udusetse iki ubundi? Rero si aka kanya mbarimo mbazura mwibagiwe utekereje ja. Ariko mama nawe ntamwibagirwa, kuko umuntu wambeshya urukundo urabona nawe nkimwibuka muri iki gihe n'ukuntu yatumye mfungisha umugabo wanjye. Erega ngeraho n'imitungo wariye.